ye nange mana sinza kumbaho abatazaiba haleluya imirimo yayo n'ineza yayo ntizadusiga ntizaduhana iraduhetse ku mugongo wayo kugeza imbizi bayuruyenzi no mu busazi zabikiduhetse ntizadusiga ntizaduhana iraduhetse ku mugongo wayo kugeza imbizi imagine nzajya mvuga nzajya nkuririmba iminsi yose yo kubaho kwanjye ndavuga ishimwe mu bantu bawe mbibutsa amasezerano yawe nzajya mvuga nzajya nkuririmba iminsi yose yo kubaho ndavuga ishimwe mu bantu bawe mbibutsa amasezerano yawe ayo mashitu yongera ifata ryanjye ni bo wasanze uravuga ngo mbeho mbaho nanjye mana sinzakuvaho ifata ryanjye ni bo wasanze uravuga ngo mbeho mbaho nanjye mana sinzakuvaho abatazayiva haleluya ibutsa imirimo yayo n'ineza yayo ntizadusiga ntizaduhana iraduhetse ku mugongo wayo kugeza imbizi bayuruyenzi no mu busazi zabikiduhetse ntizadusiga ntizaduhana iraduhetse ku mugongo wayo kugeza imbizi bayuruyenzi no mu busazi zabikiduhetse abahetse mu y'impera amashiwe ifata ryanjye ni bo wasanze uravuga ngo mbeho baravuze ngo tubeho tubaho nanjye mana sinzakuvaho imana yagusimbukishije mama ifata ryanjye ni bo wasanze uravuga ngo mbeho mbaho nanjye mana sinzakuvaho aya mashuri akwiriye shima yesu izagukiza inzara n'urupfu mu ntambara izagukiza inkota iburyo bwawe hazava ingabo ibumoso ntabwo haba izindi uzabirebesha amaso yawe ariko ntibizakugeraho izagukiza inzara n'urupfu mu ntambara izagukiza inkota iburyo bwawe hazava ingabo ibumoso ntabwo haba izindi uzabirebesha amaso yawe ariko ntibizakugeraho ayo mashina n'utuyongere imana ifata ryanjye ni bo wasanze uravuga ngo mbeho mbaho nanjye mana sinzakuvaho tuzajya tugutaramira warakoze mana we ifata ryanjye ni bo wasanze uravuga ngo mbeho mbaho nanjye mana sinzakuvaho aya mashuri akwiriye nyiringabo ifata ryanjye ni bo wasanze uravuga ngo mbeho mbaho nanjye mana sinzakuvaho ifata ryanjye ni bo wasanze
mana sinza tukuzamuri amaboko mana we nange mana sinza kuvaho nange mana sinza kuvaho nange mana sinza kuvaho nange mana sinza tabariwe amarira nazanye ntabwo ari yo natahanye amarira nazanye ntabwo ari yo natahanye kubirenge byawe mana niho natabariwe amarira nazanye ntabwo ari yo natahanye ayo mashu tuyongera imana yacu we amarira nazanye ntabwo ari kubirenge byawe mana niho natabariwe amarira nazanye ntabwo ari yo natahanye niho natabariwe amarira nazanye ntabwo ari yo natahanye komera imana amashyi ntabwo ari yo natahanye fasha turirimbe twese ntabwo ari yo natahanye ye kubirenge byawe mana niho natabariwe amarira nazanye ntabwo ari yo natahanye niho natabariwe amarira nazanye ntabwo ari yo natahanye turirimbe twese ntabwo ari yo natahanye ntabwo ari yo natahanye haleluya ntabwo ari yo natahanye ntabwo ari yo natahanye aya mashi aya mashi aya mashi aya mashi aya mashi we aya we aya mashi we numugabo nanjye ndamwemera Yesu wanjye numugabo nanjye ndamwemera agira neza numugabo nanjye ndamwemera araterura numugabo nanjye ndamwemera atanga urubyaro numugabo nanjye ndamwemera azura abapfuye numugabo nanjye ndamwemera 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 aya mashi aya we aya mashi aya we aya mashi aya we aya mashi aya we aya mashi we aya we aya mashi we aya we uyu muti wowe wawe uyu muti wowe wawe uyu muti wowe wawe uyu muti wowe wawe uyu muti wowe nuwawe wawe aya mashi aya we aya mashi aya we aya mashi aya we aya mashi aya we aya mashi we aya we icubahiro ni kimana icubahiro ni kimana icubahiro ni kimana we icubahiro ni kimana icubahiro ni kimana we icubahiro ni kimana haleluya Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu abaje gusenga tuvuge ngo amena kankubwiza ukuri niba wageze mu rusengero kuko ufite amaboko akora amaguru akora hari benshi bari kwa muganga babuze ukuntu bazamurira Imana icyubahiro hari benshi babuze ukuntu banyeganyeza amaguru ariko abageze mu nzu y'Imana dukomere Imana amashyi cyane mu izina rya Yesu amen nkuko umuyobozi yavuze ngo twese tugomba gufatanya ukavuye ngo umuvuga butuma ngo yabwirije nayo ntamavuta arate ate hari rwa ntumwikirize se ubwumva butaba wamugabanyije amavuta ariko icyubahiro ni cy'Imana Imana ishimwe DJ natuzamuriye turirimba iminota tuyikoreshe neza mu izina rya Yesu amen munsi wa mbere njya kuririmba muri Petit Stade bampaye iminota 6 iyo yarangiraga utari wagira indirimbo bayitaga bayikupa nange iminota bampaye ndayikoresha neza mu izina rya Yesu amen Ah
abimana yarinze nanone haleluya kuba turi bono kubera imana kuba tujyana kubera imana kuba twambarana kubera imana kubabwira bugacya kubera imana nyemerera mana gushimire ibyo dukorera biratunyura abimana yarinze nanone kuba turi hono kubera imana kuba tujyana kubera imana kuba twambarana kubera imana kubabwira bugacya kubera imana nyemerera mana ngushimire ibyo dukorera biratunyura nyemerera mana ngushimire ibyo dukorera biratunyura abimana yarinze we abagabo nibagutambire abagehi nibagutambire abasore nibagutambire abakobwa nibagutambire wadukuye dure ibyo dukorera biratunyura ababyutse tuyongera amashina none muri covid yaraturengeye iracyaturengera mana we abagabo nibagutambire ababyeyi nibagutambire abasore nibagutambire abakobwa nibagutambire wadukuye kure ibyo dukorera biratunyura ibyo dukorera biratunyura hari abavuze ngo ntacyo uzimarira barongera kuzapfuringa baguteka iminsi uko bwije n'uko bukeye ijuru naryo riba riratuye ribitesha agaciro niyo mpamvu uko bwije n'uko bukeye babona uri gutera imbere ubu buzima dufite ni wowe tubukesha uzapfuringa baguteka iminsi uko bwije n'uko bukeye ijuru naryo riba riranzuye ribitesha agaciro niyo mpamvu uko bwije n'uko bukeye babona uri gutera imbere ubu buzima dufite ni wowe tubukesha kuba turiho n'ukubira imana kuba turiho n'ukubera ababyibutse mushyigikire tuyihimbaze iyo mana we abagabo nibagutambire ababyeyi nibagutambire abasore abasore nibagutambire abakobwa nibagutambire wadukuye kure mana we ibyo dukorera ntukabure amashyi twateranye n'ubudiho mana we ibyo dukorera ubuzima dufite ni ukubera we mana we abagabo nibagutambire ababyeyi nibagutambire abasore nibagutambire abakobwa nibagutambire wadukuye kure mana we ibyo dukorera tukuzamuriye amaboko warakoze ibyo dukorera biratunyura nzajya guhimbaza wampaye amaguru nzajya gukomera amashyi wampaye amaboko haleluya yaduhaye amaboko ibuka amarozi wariye imana ikakurinda ibuka mu ntambara ukuntu bashatse kukwica imana ikakurinda iyaturokoye ibyago bikomeye na n'ubu iracyaturokora itwara udatetereza abayisu intwari ku rugamba kuba turiho n'ukubera imana ababyibutse tuyongera amashyi ibuka amarozi wariye imana ababyibutse bonyine ibuka mu ntambara ukuntu
bashatse kukwica imana ikakurinda iyaturokoye ibyago bikomeye na n'ubu iracyaturokora gitwara udatetereza abayisu nk'intwari ku rugamba kuba turiho n'ukubiye imana yishimire yo kabyara n'ukubiye imana yishimire yo kabyara n'ukubiye imana ndabyibutse n'ukubera imana ikura ku cyabu kubera imana tugire neza iye n'ukubera imana iye n'ukubera imana iye n'ukubera imana iye n'ukubera imana ukubera imana uzi kurinda mana we uzi kurinda kurinda ingabo umuntu ubyibutse wenyine uzi kurinda ubyibutse wenyine uzi kurinda mana we uzi kurinda uzi kurinda uzi nyaganyaga izo bagutimbaza uzi kurinda uzi kurinda uzi kurinda uzi kurinda uzi kurinda usikurinda mana we usikurinda ingabo usikurinda rubasha amashi izigera umuntu umudiho wateranye izigera imura amashi yaraguhaye amaboko mana we mana uri mana y'amahoro mana we mana uri mana y'amahoro ndafashijwe mana uri mana uri mana y'amahoro uri mana y'amahoro uri mana y'amahoro uri mana y'amahoro ugira neza uri mana y'amahoro uri rubasha uri mana y'amahoro shobora byose uri mana y'amahoro uri mana y'amahoro zamuka gake gakeya ugiriye neza nimufashe tuyitambire abimana yakijije uburwayi nimufashe tuyitambire twarayibonye kanyaga ku maguru y'ababiri izamura icyubahiro irashoboye yagiye ibyinire abasaza n'abakecuru nyeganya gutya dutambira imana yacu namwe abakiri batoya nimuhaguruke abakobwa muhaguruke abasore muhaguruke dutambira imana yacu abagabo nimuhaguruke umuntu wese yuko ibyo imana yamukoreye nahaguruke dutambira imana yacu igira neza ishobora byose amen ayo mashini baraye imana twongere tuyakome cyane hari umuntu muri iri teraniro wibutse ibintu nka bitatu imana yaba yarakoze ngo azamure haleluya arata wambabariye ukayimpera amashini iba ntacyo bitwaye amen amen haleluya imana izi kurinda reka mbabwire bene data covid ijya gutangira napfushije igiterane cy'iminsi ine nari nateguye kuri sheri turagikora umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu ndabyuka mugabo venusi twigiye ku birenge niwe muntu waje aragisoza ku wa gatandatu korali besareri yari buze ku cyumweru barambwira bahita bafutanga itangazo ngo aje amateraniro arahagaze amafaranga yose nari nayamaze nibaza icyo nzarya mbwira imana ngo nta muntu nzasaba ariko imana itanga amafaranga nibwo nabonye ko abantu bankunda nibwo bwa mbere nagiye kuri western union cyane umuntu akamumagara aribura ati nabonye indirimbo yitwa niseguye nkohereje amadolari 200 ninjye muhanzi singiye kubeshya ukoze album y'amashusho nshyashya nziza cyane nzayilonchinga album nziza kwa producer Karenzo album nshyashya nziza imana izi kugira neza abo yagiriye neza mwanyemere tukayikomera amashyi tukayizamura icyubahiro zamura haleluya
tuzamure turirimbe mu izina rya Yesu. Zamura turirimbe. Tugiye kuvuga Yesu. Abamubonye mushyigikire. Haleluya. Ndashaka abantu babonye Yesu muvwe ngo amena. Umuntu Yesu yakoreye igitangaza namumpera amashyi. Urirurangiza kwa burundu. Yesu we, urirurangiza kwa burundu. Aho bageze ibintu birasoba. Abo yasobanuye ibyabo. Ndashaka kuvuga Yesu umugabo ukomeye. Ndashaka kuvuga Yesu umugabo w'intwari. Udatetereza bamwisu intwari ku rugamba. Kiti kiganza marumbo sambi tarumba. Yesu we urirurangiza kwa mumpere amashyi. Aho yageze ibintu birasobanu. Nafashijwe. Ndashaka kuvuga Yesu umugabo ukomeye. Ndashaka kuvuga Yesu umugabo w'intwari. Kudatetereza bamwisu intwari ku rugamba. Kiti kiganza marumbo sambi tarumba. Yesu we urirurangiza kwa burungu. Aho yageze ibintu birasoba. Amashyi nanone. Yageze kana yigarira yahindura amazi divayi. Yageze kwa Lazaro uwarupu yaba muzima. Yesu we urirurangiza kwa mukomeye amashyi. Aho yageze ibintu birasoba. Yaratwambitse twambaye ubusa. Yageze kana yigarira yahindura amazi divayi. Yageze kwa Lazaro uwarupu yaba muzima. Yesu we urirurangiza kwa mukomeye amashyi. Aho yageze ibintu birasoba. Urirurangiza Ayo mashu wayantije nanone. Ayo mashu wayantije nanone. Tugakomereza mashu. Haleluya. Ujye mureka tumuvuge twaramubonye. Ari kujya mu mudugudu nayini ahura n'abikoreye ikiriba. Kandi uwari wapfuye n'umwana w'ikinege. Nyina nawe yari umupfakazi. Yesu amubonye amugirira imbabazi. Aramubwira ati mukore wirira yegera ikiriba. Agikoraho uwari wapfuye arazuka. Aho Yesu yageze barira ahasiga ibyishimo. Nirurangiza Yesu. Nirurangiza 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 Yesu. Nirurangiza nirurangiza ibyawe byananiranye humura. Yesu araje abirangize. Nakabura amashyi twateranye. Nirurangiza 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 ibyo kurya. Nabonye Yesu yambika abambaye ubusa. Nirurangiza nirurangiza Yesu. Nirurangiza nirurangiza nirurangiza. Arashoboye Yesu. Umugabo Yesu. Agira neza Yesu. Atanga urubyaro Yesu. Nirurangiza nirurangiza nirurangiza. Nirurangiza nirurangiza rwa burundu we. Narabibonye nirurangiza nirurangiza rwa burundu we. Amen. Ayo mashini ushaka uyongere ntacyo bitwaye. Haleluya. Yesu ngo nirurangiza rwaki. Yesu we ndafashijwe. Uya hari umuntu ufashijwe muri iteraniro ngo yongere azamure. Haleluya ko ntacyo bitwaye. Yesu nirurangiza. Rafael yavuze Yesu arambura Bibiliya, ariko gemba nafashe Bibiliya narangiza nkabishyira no mu muziki. Twese turuzanya mu izina rya Yesu. Ongera umbwirire umuntu uri kumubwira ngo Yesu ni nomero ya mbere.
ndashaka kuvuga Yesu muri riteraniro abamubonye mwazamuye haleluya ariko mukanguriza Yesu wadufashe twambaye ibintu bidasobanutse arangiza akatwambika uyu muntu nakugira neza ajye umushima nshuti yanjye DJ tuzamure turirimbe mu izina rya Yesu Ufite ibiganza ngera muzamura icyubahiro nanone Yesu ni nomero ya mbere Yesu ni nomero ya mbere Yesu ni nomero ya mbere Oh nomero ya mbere Yesu ni nomero ya mbere Oh nomero ya mbere Wabumbere ya mashina none Yesu Achigenda abonu wavutsa rimumyi Baramubaza bati ninde wakoze icyaha Arababwira ati nta numwe wakoze icyaha Nukugira ngo imirimo y'Imana Yerekaniwe muri we Ato bakondo akamukoza ku maso Aramubwira ati gisuru wangu wiyuhagiri Arahumuka na wundi wabikoze ni Yesu Kwa mukomeye amashi na wundi wabikoze ni Yesu Nomero ya mbere Yesu ni namba moja Yesu ni namba moja Yesu ni namba moja Oh namba moja Yesu Jesus is number one. You number one. Jesus is number one. Oh, number one. Jesus is number one. Oh, number one. Are you machine? Iman is shimwe. Hallelujah, hallelujah. Yageze kwa Lazaro awa mbere yageze kwa Yairo awa mbere yageze ku kidendezi awa mbere nange yageze wanje awa mbere Yesu ni rudahigwa na wamuhiga ni we wenyine uhindura amateka agahinduka bakabibona bakamenya ko ari we wenyine uhindura amateka abo yahinduriye amateka Yesu ni nomero ya mbere Yesu ni nomero ya mbere Yesu ni nomero ya mbere Oh nomero ya mbere Yesu ni nomero ya mbere Oh nomero ya mbere Yesu ni nomero ya mbere Yesu ni nomero ya mbere Nomero ya mbere Oh nomero ya mbere Yesu ni nomero ya mbere Oh nomero ya mbere Ogera umbera amashi Erege ibyawe ntibyamunanira Oya Uburwayi bwawe ntibwamunanira Ibigeragezo ufite Yesu arabinesha Komera shikama Yesu ni nomero ya mbere Tumwongera amashina none Erega ibyawe ntibyamunanira Oya Uburwayi bwawe ntibwamunanira Oya Ibigeragezo ufite Yesu arabinesha Komera shikama Yesu ni nomero ya mbere Yesu ni namba moja Yesu ni nomero ya mbere Nomero ya mbere
Yesu ni numero ya mbere. Oh numero ya mbere. Yesu ni numero ya mbere. Oh numero ya mbere. Yesu ni numero ya mbere. Yesu ni numero ya mbere. Yesu ni numero ya mbere. Oh numero ya mbere. Yesu ni numero ya mbere. Oh ayo mashitu ya mongere Yesu. Ayo mashinda jina ngo tuyongere Yesu numero ya mbere. Sema haleluya. Sema haleluya. Amen. Amen. Yesu ni numero ya mbere. Izindi numero zose ziri inyuma kure ariko Yesu ni numero ya mbere. Abamwemera haleluya. Abamukunda haleluya. Najaga mbwira Imana n'ubunzarya mpage